Mugoroba mwiza nshuti bene data abantu mumurikiye aruga mbere ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kandi mbifuriza amahoro n'imigisha bivuye ku Mana data wa twese ngo bikomeze kubana namwe mwese ndetse n'abanyu bose kandi mbaha ikaze muri aka kanya keza aho tujya kuganira ku ijambo ry'Imana tujya kuganira ku mayerekwa abiri nagize mu bihe bitandukanye umuntu wese akunda utanga ubutumwa bureba twese Imigani igice cya 19 umurongo wa 6 haratubwira ngo benshi bavuga amagambo ashyeshya imbere y'umunyabuntu kandi umuntu wese akunda utanga. Muri iyi minsi turi kubona abantu ku mbuga nkoranyambaga birirwa bahimba inkuru zo gutera impuhwe. Abandi bifata uko batari kugira ngo babone indabo. Benshi bari kuvugira amagambo ashyeshyenga yuzuyemo ibinyoma ku mbuga nkoranyambaga ngo bibonere ubufasha cyangwa se indabo. Hariho nabaza kumena amabanga yabo mu rugo bagendereye kugira ngo bamenwe maze amagambo bavuze atera impuhwe abayumva nuko babagira icyo babagenera abandi aribo tujye kuganiraho cyane gufasha babihinduye umwuga kandi uyu mwuga ubahemba neza nibo baba mu nzu zihenze bafite imodoka nziza kandi abana babo biga ku bigo byiza bihenze bitungishije kandi abanyamakuru bamamaza uyu mwuga wo gufasha abantu benshi bari kwishimira impano bari guhabwa kandi igikundiro kikarushaho kwiyongera ku batanga ariko twitonde tube maso kandi dusenge kuko imitego ya satani iteze hose imitego itezwe abasenga n'abavuga ko basenga kuko badasenga ntacyo satani abashakaho Aba mbere ubutumwa bureba n'abatanga ku mugaragaro ariko bagera hiherereye ntibashake gutanga niyo bagerageje gutanga batanga bagononwa Matayo igice cya 6 guhera ku murongo wa mbere kugera ku wa 4 haratubwira ngo mwirinde twirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe kuko nimugira mutyo ari ntangororano muzagororerwa na so mu ijuru ahubwo nugira ubuntu ukavuze ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zigira mu masinagoge no mu nzira ngo bashimwe n'abantu ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingorano zabo ahubwo wowe hoho nugira ubuntu ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya icyo ukwiye uburyo gukora ahubwo ugira ubuntu bwawe wiherereye nuko usureba ibyiherereye azakugororera neretswe ndi umushyitsi mu rugo rw'abantu basenga Uru rugo nasanze rurimo umwijima mwinshi nta byishimo nta rugwiro rwarangwagamo atari ku bashyitsi gusa ahubwo nabaho kandi ntabwo baganira kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko umuntu atanga icyo afite icyo banyakirije nicyo bari bafite isaha yo kurya igeze bagiye kurya ntibama mbona umugabo ahubwo agiye kurira ahantu ha wenyine Ababa mu ngozi w'amabagabo mubasha gusobanukirwa neza ibi ko akenshi cyo umugabo yanze kidakorwa iyo gikozwe bibasha kuzana umwuka mubi mu rugo ariko kandi hariho abagore nk'aba Abigail bakora ibintu mu ibanga batamenyesheje bana bari ngo bakize b'inzu yabo kaga kaje ariko ibi ntibikuraho ko bana bari bicwa cyangwa se bacika urubanza rubakwiriye abagabo mugenzura imico yanyu itazabazanira kaga nk'akana bari abagore namwe mugira ubwenge bwo kumenya gukiza abo umuryango wanyu kaga kaje hari igihe cyo kugisha inama ariko hari n'igihe cyo gukora utagishije inama mbese ubonye inzu muba mifashwe n'inkongi y'umuriro wajya kubanza kubaza no kugisha inama niba bikwiye kuyizimya cyangwa se ngusaba inama yo gusohora ibintu by'igiciro birimo n'abana babaye barimo Oya, ahubwo washaka uko wayizimya mu gihe ubundi bufasha butaraza. Ugakiza abayirimo n'ibirimo bishoboka. Ndabinginze rero ngo umuhati tugira mu gushaka imibereho, mu kwita ku byacu n'abacu, turusheho kwita ku ijambo ry'Imana, kuryitondera no kuririnda. Kandi turibikire mu mitima yacu kutayicumuraho. Nkomeje bamaze kurya, umugore anzanira ibyasagutse ariko umugabo watabireba.
Aba ni abantu mu maso y'abafana babo kuri social media bakora ibikorwa byo gufasha abantu batandukanye. Ibi bikorwa mu maso y'ababireba bifatwa nk'ibyakora mu bugwaneza kwitanga n'urukundo. Ariko idahishwa yamishuriye imico itandukanye niyo kuri social media iyo mu rwiherero. Ntibashaka kugira ikintu na kimwe batanga, niyo bagerageje gutanga batanga bagononwa kandi bagatanga ibyabasagutse. Mu maso y'Imana ni abanyabugugu bihugiraho batanga ibyo badakeneye ibyabasagutse nk'uko nahawe ibyo kurya bisigajwe ku isahani. Mbese ni kuki dukorera gushimwa n'abantu kubirutisha gukorera gushimwa n'Imana? Kristo yagayaye amaturo y'abatuye ibyabasagutse maze anyurwa n'ituro ry'umupfakazi wari umukene watuye amasenga abiri yari asigaranye yonyine ariyo yarateze amakiriro. Luka igice cya 21 guhera ku murongo wa mbere kugera ku wa kane haravuga ngo nuko yubura amaso abona abatunzi batura amaturo yabo bayashyira mu isanduku y'amaturo. Abona umupfakazi wari umukene atura amasenga abiri arababwira ati ndababwira ukuri yuko uriya mupfakazi atuye byinshi kuruta iby'abandi bose kuko bose batuye amaturo y'ibasagutse ariko we mu bukene bwe atuye ibyo yaratezeho amakiriro. Cuti bene data, mu gihe dutanga twishyire mu mwanya wabo tugiye guha n'ibi byo tugiye kubaha cyangwa dushaka kubafashisha. Turamutse tubihawe twabinezererwa nubwo batareba kandi nubwo babyakira neza kuko nta kindi kintu baba bafite. Reba nawe kuba uri kumwe n'umuntu uzi ko ukwindi kwaka igusaba ari nako nawe umwaka imusaba. Maze aho kugira ngo ugabanye kuri bya byo kurya byawe umuhe igice usigarane ikindi cyangwa se naho wamuhaho duke ariko ukamuhutwe ahubwo ukajya kwiherera ahantu ukarya wamara guhaga ukamuzanira ibyo usigaje. Mbese ari njyewe nawe ibi bikozwe twabyakira dute? Ahari turavuga tuti ntabwo babireba ariko Imana iri kubireba. Nubwo bo babyakiriye bakabyakirana umutima ushima ariko Imana yabigaye. Uwiteka turinde umutima w'ubugugu, umutima wo gutanga tugononwa, umutima utanga wigaragaza. Nyirawo yaba ari aho abantu batamubona ntagire icyo atanga. Ibi babinkoze ndi umushyitsi batanze kandi cyari cyatumye ngezwe iwabo byari kugira ngo ngaragarizwe uburyo bene data bakorera Imana kuri social media mu buryo butandukanye n'ubwo bayikoreramo iyo bari iwabo, iyo bari ahantu hiherereye. Twibaze mbese n'icyo abashyitsi baje iwacu batahana ko tutazi icyabazanye kibagenza? Ni ayahe makuru meza cyangwa mabi batahana? Ni uruhe rugero rwiza tubereka? Erega bamwe bakiriye abamarayika, bakiriye abashyitsi, bakiriye abamarayika batabizi, ndavuga Abraham na Loti. Rero twirinde gufata nabi abashyitsi, abantu tutazi, ngo twite gusa ku bo tuzi kandi ibyiza byose bihabwa abo tuzi cyangwa basangwa. Ikizatubashisha ibi ni uguhora twisunga Imana ku manywa na nijoro. Tube maso kuko umurezi wacu Satani n'abakozi be bari ku murimo, bazi ko bafite igihe gito kubw'ibyo nta gihe na gito bafite cyo gupfusha ubusa. Barakora mu buryo bw'amayoberane ashobora gutahurwa gusa n'abayobora umwuka wera. Yemwe abakora ibikorwa byo gufasha kandi mukaba musenga, mumenye n'ibi kandi nimubyitaho bizabagirira umumaro. Satani ntabwo anejejwe n'ibikorwa byo gufasha mukora kuko bituma benshi bahimbaza Imana ku bwanyu kandi hakaba n'abayiyegurira burundu kuko babonye neza yayo. Ariyo mpamvu Satani ari gukora ibishoboka byose ngo ibikorwa mwatangiye gukorana umutima utunganye musoze mubikorana kugononwa, kandi ibyo ntaho bitaniye n'ubugugu. Maze mu cyimbo cy'umugisha have mu muvumo. Ntimwite cyane ku bantu kuko abantu bababona amagambo meza imigisha babasabira. Kukwireba mu mutima izi neza niba mwatanze kugira ngo mumenwe, mugire aba followers n'aba subscribers babe benshi kugira ngo mwishakire icyubahiro n'igikundiro cyangwa se Imana ibe yihabwa icyubahiro mu bikorwa mukora. Zimwe mu ntego Satani afite harimo kwerekeza intekerezo z'abantu ku gushaka ubutunzi bw'isi, aho benshi barihejwe n'iby'isi maze bikaba byarabahindukiye nk'ikigirwamana.
abantu bari kujya gushakira Imana aho bahanura ubutunzi kandi bakabutanga. Satani arakora ibishoboka byose ngo gukunda ubutunzi bw'isi aba ari byo byigarurira cyane imico. Muri ubu buryo agakiza n'ubuntu bizirengagizwa. Nagera kuri ibi azaba yiringiye ko icyitegererezo cyacu cyo gukunda iby'isi kitazaba icyo kuyobora abandi mu ijuru. Ufite ugutwi niyumve. Urukundo rw'iby'isi kandi ruzatuma benshi dutanga twivovota, ari byo bivamo gutangana ubugugu. Ariko hari umuburo dusanga muri Yohana wa mbere igice cya kabiri guhera ku murongo wa 15 kugera ku murongo wa 17. Ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi gukunda adatoha twese ntikubakure muri we. Kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri, ari n'irari ry'amaso, cyangwa kwibona ku by'ubugingo bidaturuka kuri data wa twese, ahubwo bituruka mu isi, kandi isi irashirana no kwifuza kwayo. Ariko ukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Amen. Genzura aho uteranira n'inyigisho zaho. Genzura inyigisho ikurikirana n'izihe. Kuko hariho abantu benshi bari gushishikariza abandi gushaka ubutunzi bw'isi, kandi siri gushirana no kwifuza kwayo. Ni mutyo dukura amaso yacu ku by'isi bizashirana nayo, maze tuyerekeze ku biri hejuru aho Kristo yicaye iburyo bw'Imana. Satani azi ibyanditswe byera. Ni nayo mpamvu we n'abamukorera babigoreka kugira ngo bagere ku ntego ya shebuja Satani. Ndabinginze ngo twite kuri uyu muburo. Erega nta wakunda ubutunzi kandi ngo akunda Imana, ahubwo tubanze gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose tuzabihabwa nk'inyongera. Iyo abantu bagiye kurya bagahera kuri deseri, ibyo kurya bindi ntibibasha kubaryohera. Kandi bitewe n'uburyo iyo deseri ikozwemo, ishobora kugabanya cyangwa se kumara umuntu ubushake bw'ibyo kurya. Twirinde ifunguro ryuzuye twe kurisimbuza deseri. Bwinshi mu bugiraneza buri gukorerwa kuri social media muri iyi minsi ni ubwishakira inyungu. Nyamara tuzirikane ko Umukiza wacu we cyitegererezo cyacu imibereho itarangwagamo n'inyungu iyo ari yo yose iyo kwikubiraho, ahubwo bwari ubugiraneza butishakira inyungu. Umuntu wese wikunda kandi wifuza azatandukana n'inzira y'ukuri. Nka Yuda wagurishije umwami, azagurisha amahame meza n'imigambi yera n'ubushake bwo kugira ubuntu kubw'inyungu z'iby'isi. Umuntu wese akunda utanga, ariko twitondere impano ziri gutangwa muri iki gihe, kuko ziri gutuma bamwe bagwa bakava mu byizerwa. Harimo n'iziri gutangirwa mu nsengero, kandi kuko bakivuga ijambo benshi bakizera ko umwuka w'Uwiteka akiri kuri bo kandi yaragiye kera. Irindi yerekwa, nabonye ipica y'abantu bavuga ko bafasha. Inkunga nyinshi cyangwa se ubufasha bwinshi ni ubuva mu ba diaspora, nabo ubwabo bakishakamo inkunga, ariko habamo nabifata cyangwa se ntibagire icyo bakora. Dore uko nabyeretswe. Nabonye groupe igizwe n'abantu batandukanye, abakuru n'abato, abakobwa n'abasore, abagore n'abagabo, ndetse batuye ku migabane itandukanye y'isi. Abenshi ni abagore n'abakobwa. Nabanje kubona agace nyiri umushinga yarimo ari umwijima gusa, nongera kubona n'akandi gace karimo umucyo, ariko hicaye abadiaspora n'abantu bake bo muri iyo groupe. Nyiri gutekereza umushinga wo gufasha yaragendagendaga, ntiyicaraga hamwe agenzura ibikorwa yivuga ibigwi ko ari byo byose wabikoze, ariko ntiyigeze agera hari umucyo. Ni groupe imwe ariko ikabamo ibice bibiri, kimwe kiri mu mwijima, ikindi kiri mu mucyo. Bari bateraniye ahantu hateguwe ibyo kurya bitandukanye, maze nyiri umushinga yari umugabo mu ishusho y'umutinganyi wafashe umwana mutoya muri iyo groupe, amubwira kutazashaka umugore kuko atakuzuza inshingano z'umugabo, kandi ko yaseba nuko amubwira ubundi buryo bakoresha.
kubwo gutinya no kudashaka kumusebya aramwemera aramwemerera nyamara igihe cyaje kugera arambirwa ibyonono yakorerwaga byo gukoresha umubiri mu buryo utagenewe maze ambonye anjyana ahantu ambwira uko yari yizeye uwo mugabo nuko yamwononnye kandi yarambiwe gutingwa ananyereka ikintu kimeze nk'igifuka uwo mugabo ashyiramo benshi bo muri iyo group nuko yiyitirira ibikorwa byose bikorwa kandi agakunda kwigaragaza cyane ntatinya kwiyitirira ibikorwa by'abandi kandi akabyerekana ko ari ibye banyirabyo bahari mu kigisho cyatambutse twabonye ko ubutinganyi bwabaye ikimenyetso cya nyuma cyagaragaje gusaya no gukabya gukiranirwa kwa Sodoma. Ubutinganyi n'ingaruka ikomeye iterwa no gusaya mu byaha. Ubutinganyi buterwa no guhakana Imana no kwigomekaho, abantu bakabaho mu buzima bwo kwinangira imitima, ubwenge bukononekara, basigara batakigira, batakirangwa no gutekereza kuzima. Ntabwo ari ubutinganyi bw'abatinganyi, ahubwo iriyerekwana rihawe mu buryo mu busobanuro bw'ubutinganyi. Nuko nahishuriwe imwe mu magroupe avuga ko afasha. Bene data, turi mu bihe bibi, tube maso kandi ntitukizera abantu bose ibikorwa byose nubwo bigaragara ko ari byo gufasha kuko byambitswe ishusho y'urukundo n'ubugwaneza nyamara bifite ikindi kigendererwa. Abantu benshi bagendereye inyungu si uko bafitiye impuhwe abakene. Mbere yuko Kristo abambwa, Yuda yigaragaje nk'ufitiye impuhwe abakene atazifitiye umwami we. Nyamara kandi yarishakiraga kwikungahaza ubwe. N'abantu benshi bari gukora mu buryo nk'ubwe babizi cyangwa se batabizi. Niyo mpamvu mbinyinze ngo tube maso. Dusenge mbere yo kwinjira mu kintu icyo ari cyo cyose na mbere yo kwihuza n'abantu aba ari bo bose. Kwinjira mu kintu biroroshye ariko kugisohokamo bikaba intambara kandi ntabwo usohokamo uko winjiyemo. Abantu bari kwinubira uburetwa bari gukoreshwa nabo bizeraga. Abantu barambiwe kubaho ubuzima bw'ibinyoma bw'ibyaha bashowemo. Abandi bari gutakishwa n'ibibi biri gukorwa n'abambaye umwambaro wo kwera, urukundo, ubugwaneza wo gufasha. Kandi Imana yohereje abamarayika bayo ngo baze kureba mbese na yahe makuru bagiye gusubira nayo. Ubumwe family, inama nahawe kubaha niyo gukoresha kuri kandi mukajya inama mukagira guca bugufi, urukundo kandi mugakundana mukabyongeraho kwihangana. Mwohererejwe umuntu ngo mumufashe maze ntimwamufashe, ahubwo ashyirwa muri groupe ngo nawe ajye afashe. Ese yari gufasha icyo akuyehe? Kandi wari wamubaherereje yarazi ko nawe akeneye gufashwa. Murangije mutunguza ikiganiro, abazi kureba babasha kubona uko yavuze ahuzagurika kandi asubiramo amagambo ko ari ibintu atari yiteguye. N'urugero rw'uko yasuwe ni ikinyoma kuko ntawamugezeho kandi nta n'ubufasha bwanyu yashyikirijwe. Nimukoreshe kuri groupe yanyu izaguka cyangwa se umuryango wanyu uzaguka, ariko nibitaba bityo muzabona ikinyuranyo. Bakti n'abandi banyamakuru muri gushyigikira ikinyoma mubizi neza, mwisubireho mureke kwamamariza abantu cyangwa se ibintu bitari mu kuri. Igihe mwakiriye amafaranga yo kwamamaza ibinyoma muba muri kwakira umuvumo. Aba diaspora bene data, gutangana ibyiza ariko iyo biri mu kuri musaba Uwiteka kubayobora mu gikorwa icyo ari cyo cyose cyo gufasha. Kuko benshi bazi ko aba diaspora bahorana amafaranga yo gutanga kandi disi hari n'abigomwa ngo bafashe kandi bunganire abatishoboye. Nyamara bamwe mu bo ubutumwa bunyuzwaho ntibabukiranukemo bagahora muri mutange, twabonye abandi bantu bo gufasha ibibazo bigahora bivuka. N'abandi bose bakunda gufasha Uwiteka duha ubwenge, abikingirije umwambaro wo gufasha. Mwihane, Imana irengera abakene n'abatishoboye
ije kubabaza imimuriko y'ibyo mwakoze. Nenda kugera ku musozo, ndabwira buri umwe nti twirinde imigisha Imana yaduhaye twe kuyinezezamo ngo twidamararire. Mu gihe dufasha dutange tutagononwa, dukiranuke mu byo twahawe gufashisha abandi. Nitwibwira ngo ntawe tureba, ijisho ry'udahishwa rizagaragaza byose kandi tuzabura aho guhungira. Isi yose ye kumenya uwahawe ubufasha n'icyo yahawe. Niba ushaka ko abagutumye bamenya ibyatanzwe, ari bubyereka gusa. Cyangwa se abashyikirijwe ubufasha n'impano, abasuwe abaribo bazitangira ubuhamya kandi bashime n'abagize uruhare mu gufashwa. Kuko benshi mu berekana ibikorwa byo gufasha abo basuye bagamije kureshya ababareba, abareba ibiganiro byabo ngo babagane, kandi ibikorwa byose byose siko bifite ubusobanuro bw'ukuri. Erega kandi abafite umutima wo gufasha ntibakururwa n'ibi byose. Nibyo hari benshi babitabariwemo, ariko hari n'ingaruka zagezwe ku bantu bafashijwe bakerekanwa, zirimo kugabwa ibitero na Satani, kwangwa, kurogwa, kurwara, kwibwa, kwicwa. Nuko rero ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya icyo kw'iburyo gukora. Hari amasomo nahawe gusorezaho, ariyo ngiye gusoma nsoza. Ngoma ya kabiri, igice cya 12, umurongo wa mbere, haravuga ngo hanyuma Rehobowamu amaze gukomeza ubwami bwe areka amategeko y'Uwiteka hamwe n'Abisirayeli bose. Abami ba kabiri, igice cya 14, umurongo wa 23 na 24. Bukeye Abayuda bakora ibyangwa n'Uwiteka, bamutera gufuha kubw'ibyaha bakoze biruta ibyo basekuruza bakoze byose, kuko biyubakiye ingoro n'inkingi na Asherimu ku musozi muremure wose no munsi y'igiti kibisi cyose. Kandi muri icyo gihugu hariho abatinganyi bakoraga ibizira byose by'abanyamahanga Uwiteka yirukanye imbere y'Abisirayeli. Abami ba kabiri, igice cya 17, guhera ku murongo wa 14 kugera ku 17. Kandi Uwiteka yajyaga ahamiriza Abisirayeli n'Abayuda abivugiye mu bahanuzi bose no muri bamenya bose ati, nimuhindukire mureke ingeso zanyu mbi, mwitondere amategeko yanjye n'amateka yanjye mukurikije ibyo nategetse basogukuruza byose, nkajya mbibategekesha abagaragu banjye b'abahanuzi. Ariko banga kumva, ahubwo bagameka amajosi nk'uko basekuruza bagiraga, ntibizere Uwiteka Imana yabo. Amaherezo bagezweho no kurimbuka n'ibihano. Nitwe tubwirwa uyu munsi, kuko abo bose barangije urugendo rwabo, duhindukire Uwiteka, tureke ingeso zacu mbi, twitondere amategeko y'Imana, nibwo tuzakora ibyo gukiranuka. Mwuka wera abaye gusobanukirwa byimbitse, Uwiteka duhana umugisha. Ndabakunda kugeza twongeye guhura.